nzamugenera ku myaka yiwe 10 akwiriye kwakira ibi, ku myaka yiwe 15 akwiriye kwakira ibi, ku myaka yiwe 18 akwiriye kwakira ibi, ariko ku myaka 10 nibwo zatangira kugira icyo mubwira. Uzamubwira iki? Umuntu aba yibitseho ibintu byinshi. Reka nguhe urugero rutoya. Bayubahe Blandine yaravutse avuka mu muryango wenda utari mubi, mwiza, umeze neza, wifashije, arashaka umugabo wifashije, umeze neza, ufite ibintu cyangwa se utabifite, yego, aza kwisanga ari muri situation wenda irimo kumusaba gutega amaboko kandi urumva, cyangwa se ntago yisanze ari muri situation irimo kumusaba gutega amaboko gusa. Reka ngufashe, asanze ari muri situation irimo kumusaba ko Bayubahe Blandina kugira ngo abone ibyo gutungisha abana be, agiye ku muhanda, agiye gutega, yego, gutega, agiye kwigurisha kugira ngo akunde abeho. Ese ni capacity ingana gute umwana akwiriye kuba afite kugira ngo yakire ibyo mama we arimo kumubwira bimeze nk'ibyo nari ndimo mvuga? Abantu babyumve neza, ntabwo ari byo banyuzemo, n'urugero nari ntanze, bimeze nk'ibyo ngibyo bibabaje, bikomeye, umwana adashobora gupfa no kwakira, cyangwa se n'undi wese adashobora gupfa no kwakira. Ndaza kuguha urugero. Ibaza umwana arimo kuvuga ngo mama, kumbi nambaye ipantaro wakuye mu mafaranga ameze kuriya, kumbi nize bigenze gutya, bigenze gutya. Rero ndagira ngo mbwire, waravuze ngo umwana w'imyaka 10, ese afite ubwenge, capacité intellectuelle yiwe iramwemerera kwakira ibyo urimo kumubwira? Ese ni ibiki? Yego, niyo mpamvu nakubwiye, cyangwa se abyimenyere. Dukora iki? Kubera yuko ni ikintu gikomeye kandi ni n'ikosa rikomeye ababyeyi bakora benshi. Uti ni ikosa rimeze gute? Kutabwiza umwana wawe ukuri, kutamuhereza ishusho y'ubuzima urimo cyangwa se wabayemo. Gusa ikibazo nanone, benshi babikora mu buryo bwo guteranya abana n'abandi cyangwa se n'indi miryango. Urugero, nimba ufite umuntu wakukomerekeje, nimba ufite umuntu wagombaga kuba yagufasha ntagufashe, nimba ufite umuntu wagombaga kuba hari uburyo yagira ukuntu akuzamura ntakuzamure, iyo utangiye kumubwira, ese umubwira ugamije iki? Aho rero niho nifuzaga kubwira abakunzi bacu, nkabamenyesha aka kantu kameze gutya. Mwirinde kumva ko niba umusaza wawe yarakugiriye nabi, guhita ubishira mu mwana ngo nyokorome ni umuntu mubi. Oya, mureke, afite uko abana nawe, urumva, ahari wowe byaranze ariko ku mwana byakwemera. Yego, mureke rwose, nta byamunyangire. Uko mbyumva ngewe ku giti cyanjye rwose, barumva umwana wanjye akwije imyaka 10, si uko ntagira ibyo muganiriza munsi yabyo. Oya, birahari. Ahubwo ku myaka 10 mba numva ari bwo natangira kumubwira, rero umwana wanjye, jyewe nka mama wawe navutse hariya bahita ukuntu urahazi, kuko umwana ntashobora kugeza mu myaka 10 utaramujyana iyo uvuka. Kubera iki? Ndashaka kwibaza, kubera iki urimo gutekereza imyaka 10? Ese imyaka 10 umwana aba yakuze? Kuri njye ku myaka 10 babona ari umwana ufite ubwenge, ushobora kubwira ikintu akaba yanakubaza, ese mama ko mwaburara ntimupfe? Imyaka 10 ntabwo aba afite ubwenge. 18. Ubwo ni kuri wowe. 18 baba barabaye abandi, ariko kuri njye kuri 18 usanga inshuro nyinshi. Iki kiganiro ki open, iki kiganiro kirafunguye. 18. Ese uwo mwana yavuye imyaka 10 azi ubwenge myabaki? Imyaka 18 rero uzasanga byinshi anabizi, yarabimenye utarabimubwiye, yaricukumburiye amakuru. Ariko uramenye ko bazi ko umuntu turabasuhuje, tubahaye ikaze bakunzi ba RINGA TV show. Nk'ibisanzwe twinjiye mu kiganiro. Yego, ntabwo tujye dutinda, dusigaye dukubita tubanguye. muratumenyereye, umaze kutumenya rwose.
aho muri Ringa Emery Bayuhe Blandine kuri studio za Ringa TV show yego cyangwa se kuri mikoro za Ringa TV show. yego Aha, ibintu ni sawa cyane. ni ukuri ibintu n'uburyo None se yego umeze ute? ni sawa mwamenya mbabwiki nanjye nagoswe bana we ni danje ntabwo turi buze gutinda dufite topic twifuza kuganiraho itari nini cyane cyangwa se twifuza kugira ngo tuganireho mu buryo burambuye. Turimo turibaza ngo mbese niryari abana bacu twabyaye twababwiza ukuri bw'ubuzima turimo kunyuramo cyangwa mwaciyemo cyangwa mwanyuzemo, niryari uzabwiza umwana wawe ukuri? Abakunzi ba Ringa TV show, niryari uzabwiza umwana wawe ukuri? Waciye mu buzima bukomeye bukakaye, turabizi neza. Ibyo ngibyo ni ukuri, sibyo? Uyu munsi wa none birashoboka ko wabuvuyemo, ariko biranashoboka yuko ushobora kuba ukiburimo. Noneho turimo turibaza ngo mbese niryari uzabwiza umwana wawe ukuri? yego Guti mwana wanjye rero, papa wawe ureba hariya byari bimeze uko nguko, mama wawe ureba hariya, mwana wanjye twashakanye ibintu bikomeye, bigenda gutya duca muri izi nzi. Niryari uzabumbura akanwa kawe ukabwiza umwana wawe ukuri? babyeyi ni mwebwe mubwigwa. Urabivugaho iki wowe? Niryari uzabwiza umwana wawe? uko mbyumva ngewe ku giti cyanjye rwose barumva umwana wanjye akwije imyaka 10. 10 si uko ntagira ibyo muganiriza munsi yabyo, oya birahari, ahubwo ku myaka 10 mba numva ari bwo natangira kumubwira rero umwana wanjye, ngewe nka mama wawe navutse hariya bahita ukuntu urahazi, kuko umwana ntashobora kugeza mu myaka 10 utaramujyana iyo uvuka. Kubera iki? Ndashaka kwibaza kubera iki urimo gutekereza imyaka 10? Ese imyaka 10 umwana aba yakuze? Kuri njye ku myaka 10 babona ari umwana ufite ubwenge, ushobora kubwira ikintu akaba yanakubaza, ese mama ko mwaburara ntimupfe? imyaka 10 ntabwo aba afite ubwenge. 18 ubwo ni kuri wowe, 18 baba barabaye abandi, ariko kuri njye kuri 18 usanga inshuro nyinshi. Iki kiganiro ki open, iki kiganiro kirafunguye. 18 ese uwo mwana yavuye imyaka 10 azi ubwenge myabaki? Imyaka 18 rero uzasanga byinshi anabizi, yarabimenye utarabimubwiye, yaricukumburiye amakuru. Ariko uramenye ko bazi ko umuntu afite ubwenge imyaka 18 kuzamura. Reka rero nkubwire, kuki se basigaye bavuga ngo abana b'iki gihe bavukana computer mu ntoki? Kuki basigaye bavuga icyo kintu? Icyo azi cyo ababyeyi babaziba. Wamfa rero reka oya, ni igihe turimo, igihe kirakwemerera kubwira umwana. Icyo gihe cyawe uri kuravuga cyo ku myaka 18, igihe cya kera cyo kuri kavuye muri za 90 80 gutyo usubira inyuma, ariko kuzamuka muri za 2000 abo bana bavukana za computer mu ntoki. 18 ngo kuzamura bazabigabanya bashyira. Oya 18 bafite ibibareba kuri 18. Kuri Bayuhe Blandine arimo arabona yuko akwiriye kubwiza umwana we ukuri kubuzima yanyuzemo cyangwa kubuzima arimo gucamo. Umwana we afite imyaka 10. Donc imitekerereze y'umwana ufite imyaka 10 kuri wowe urabona yuko yabasha kwakira imitekerereze ishobora kwakira ibyo urimo kumubwira. Ibyo ndiko ndamubwira kandi nabwo nuko umugenera, nzamugenera ku myaka yiwe 10 akwiriye kwakira ibi, ku myaka yiwe 15 akwiriye kwakira ibi, ku myaka yiwe 18 akwiriye kwakira ibi, ariko ku myaka 10 nibwo zatangira kugira icyo mubwira. Uzamubwira iki? Umuntu aba yibitseho ibintu byinshi. Reka nguhe urugero rutoya. Bayuhe Blandine yaravutse avuka mu muryango wenda utari
mubi mwiza umeze neza wifashije arashakashaka umugabo wifashije umeze neza ufite ibintu cyangwa se utabifite yego aza kwisanga ari muri situwasiyo wenda irimo kumusaba gutega amaboko kandi urumva cyangwa se ntago yisanze ari muri situwasiyo irimo kumusaba gutega amaboko gusa reka ngufashe asanze ari muri situwasiyo irimo kumusaba ko bayubahe Blandina kugira ngo abone ibyo gutungisha abana be agiye ku muhanda agiye gutega yego gutega agiye kwigurisha kugira ngo akunde abeho ese ni kapasiti ingana gute umwana akwiriye kuba afite kugira ngo yakire ibyo mama we arimo kumubwira bimeze nk'ibyo nari ndimo mvuga abantu babyumve neza ntabwo ari byo banyuzemo n'urugero nari ntanze bimeze nk'ibyo ngibyo bibabaje bikomeye umwana adashobora gupfa no kwakira cyangwa se n'undi wese adashobora gupfa no kwakira ndaza kuguha urugero ibaza umwana arimo kuvuga ngo mama kumbi nambaye ipantaro wakuye mu mafaranga ameze kuriya kumbi nize bigenze gutya bigenze gutya rero ndagira ngo mbwire waravuze ngo umwana w'imyaka 10 ese afite ubwenge capacité intellectuelle yiwe iramwemerera kwakira ibyo urimo kumubwira ese ni ibiki yego niyo mpamvu nakubwiye ngo ku rugero rwe nawe uzaba watekereje icyo kumuha ngiye rero ku myaka 10 umwana wanjye zaba ntangiye kumutoza amubwira ngo mwana wanjye aho nakuriye birashoboka ko aho nakuriye atariho navukiye umwana wanjye navukiye aha hariya nakujyanye umeze uku urahazi kwa aho witwa kwa mami na papi urahazi ni hariya nakuriye ariko twakuze dufite impene dufite ingurube ntangira mubwira ibyo twari dufite ibyo nakuze mbona noneho nanamubwira uburyo ki nshobora kuba naragiye no kubishakira ibyo zijya kugira bibeho mubwira uko byagendaga wenda naragwanaga n'abana nkataha afite igikomere cyangwa naravomaga ku igare ibintu nk'ibyo ibyo ntangenda bimutoze umwana yumve uko nakuze cyangwa se mubwire ntige nakuriye ahantu mbona ko hari abakozi bimeze uko mbese mubwire ubuzima bwaho navukiye uko bimeze noneho mubwire ukuntu nagiye nkura ibyo byose nkabikora niga icyo gihe nzaba ndi kumutoza ko umwana ku myaka ya 10 nzaba ndi kumutoza ko bishoboka ko yakora mu rugo uturimo runaka anabifatanya no kwiga kandi ntibagire icyo byica noneho mfate kuko umuntu agira ibyiza gusa umuntu agira n'ibibi yaba yaraciyemo uko bingana cyangwa se ntekereza ko nta muntu utagira ubuzima yaciyemo bumugoye bumubabaje ibyo mbona ko umwana adashobora kwakira nonaha mfite imyaka namugeneye runaka nakubwiye ko ari etape ingahe uwo mwana ashobora kubwira ati mwana wanjye kugira ngo wambare buriya byansabye ko njya kwiba ntabishakaga ahubwo ari situwasiyo runaka bisaba ko mbesha bisaba ko ngira uko ku myaka ye 20 ngiye ku giti cyanjye numva kuko ku myaka 20 uyu munsi wa none umwana barangije segonderi wasibiye ubundi 16 18 arangije nibyo ndi kukubwira uwo mwana rero urangije segonderi aba yarahuye n'ibintu byinshi nawe ku giti cye rero kumwicaza ukamubwira ati mwana wanjye byagenze uko ariko sibwo buzima nifuzaga nta nubwo numvaga binshimishije sinari mbishaka ariko ko ari kugira ngo bigende uko ibi mbikubwiye kugira ngo ejo cyangwa n'ejo bundi utazabyumva ahandi bigukomeretse wibaze ati se mama kubera iki yiyandaritse cyangwa se kubera iki yakoze ibi kubera iki yaraye hanze mbese ibintu nk'ibyo ni urugero nguhaye icyo kintu umwana adashobora kwakira ku myaka ye mike njye numva ko ku myaka 20 umwana warangije kwiga yewe n'utize bujya ku myaka 20 aba afite ubwenge bakunzi ba RINGA TV show nta mpamvu turimo kuganira kuri ibi ngibi itari uko hanze aha ngaha dufite abantu benshi bahura n'ibibazo cyangwa se dufite abana benshi bagiye bahura n'ibibazo bitandukanye bakananirwa kumvikana n'ababyeyi bababyaye bitewe n'uko batigeze babaha umwanya wo kubabwiza ukuri umwana akazisanga yarakuze yaraciye mu buzima cyangwa se yaratumye nyina umubyara aca mu buzima bukakaye kugira ngo amugweho Kinyarwanda niyo mvugo bakunda gukoresha ngo mama yanguyeho cyangwa papa yanguyeho kugira ngo akunde abeho hanyuma umwana
ntabwirwe ukuri k'ubuzima bwose akazamenya nyuma akaziro twuva nyuma yamenye yagiye amenya amakuru yagiye amenya amakuru ayo makuru yamenye y'ubuzima mama we yaciyemo cyangwa se banacanyemo umwana ntabashe kuyakira yego ugasanga bije kumubera ikibazo rero niyo mpamvu navuze ngo mbese umwana ukwiriye kubwirwa ukuri akwiriye kukubwirwa mu gihe kingana iki kuri Brandine ati imyaka 10 natangira kumubwira kuri imyaka 20 nkamuha noneho igitabo cyose kubera ko yatangiye kugira capacity ariko ndagira ngo mbabwire yuko hari n'umwana ushobora kugira imyaka 30 hari n'umuntu ushobora kugira imyaka 30 wamubwira igitabo cy'ubuzima umubyeyi we yaciyemo bikaba ibibazo ntabashe kubyakira rero ntago mbizi niba ushobora guhuza n'abantu bose ko ku myaka 10 ushobora kubwira umwana gutangira kumubwira cyangwa se ku myaka 20 ntago mbizi sinzi bakunzi ba RINGA TV show muraza kudufasha yego niryari ukwiye kubwiza umwana wawe ukuri kubuzima urimo gucamo ese tubabwire ukuri cyangwa tubyihorere tubabwire ukuri cyangwa tubyihorere dukora iki azakure nawe abyibonere cyangwa se abyimenyere dukora iki kubera yuko ni ikintu gikomeye kandi ni n'ikosa rikomeye ababyeyi bakora benshi uti ni ikosa rimeze gute kutabwiza umwana wawe ukuri kutamuhereza ishusho y'ubuzima urimo cyangwa se wabayemo gusa ikibazo nanone benshi babikora mu buryo bwo guteranya abana n'abandi cyangwa se n'indi miryango urugero nimba ufite umuntu wakukomerekeje nimba ufite umuntu wagombaga kuba yagufasha ntagufashe nimba ufite umuntu wagombaga kuba hari uburyo yagira ukuntu akuzamura ntakuzamure iyo utangiye kumubwira ese umubwira ugamije iki aho rero niho nifuzaga kubwira abakunzi bacu nkabamenyesha aka kantu kameze gutya mwirinde kumva ko niba umusaza wawe yarakugiriye nabi guhita ubishyira mu mwana ngo nyokorome ni umuntu mubi oya mureke afite uko abana nawe mwumva ahari wowe byaranze ariko ku mwana byakwemera yego mureke rwose nta byamunyangire babyeyi twirinde kwankisha abana bacu imiryango yacu cyangwa se imiryango twashatsemo cyangwa se dore ni n'ibintu bikunda kuba hagati y'umugore n'umugabo ugasanga umumama arankisha abana ise wabo ise ubabyara akaba babwira ati urabona papa wanyu bimeze ukuntu umuntu mubi ataha yasinze nta kintu kizima hano ibintu byose mbese nta kintu akora hano mbese ni umuntu mubi uhora uvuga ko ise ari umuntu mubi uwo mwana azakura azi ko ise ari umuntu mubi mubyirinde cyane na mama nitwe dukunda kubikora mubyirinde mureke kwankisha kuba utarimo kumvikana n'uwo mwashakanye cyangwa se n'umuntu wundi ntabwo ari byiza kubizanamo abana ntibisobanuye ko ukwiye kubizanamo abana ariko nanone ntibivuze yuko badakwiriye kubimenya yego ariko babimenye mu buryo bwiza apana kubimenya ubabwira uti uriya muntu ni mubi nimunahura uziruke oya mubwire ngo uriya muntu yafashe ku ngufu n'urugero sibyo nimuhura uzamenya uko witwara hari umuntu twaganiriye mu minsi yashize arambwira ngo igihe akwiriye kubwiza umwana ukuri kw'ibyo arimo gucamo ni igihe umwana yatangiye we ubwe gutangira kwivumburira ko hari ibyo akwiriye kumenya ntabwo namenya ngo ni igihe cy'imyaka ingana gute yarambwiye ngo natangira kugira curiosity amatsiko yo kumenya ngo mbese ibi n'ibi bimeze gute ku myaka 5 nzayimubwira ku myaka 10 nzayimubwira nabivumbura ku myaka 20 nicyo gihe nzamubwira nabivumbura ku myaka 50 nicyo gihe nzamubwira ukuri kubuzima nanyuzemo kuko we yagize umutima cyangwa se yagize ubwenge bwo gushaka kuvumbura ngo mbese iwacu twabayeho gute cyangwa tubaho gute cyangwa se mama byagenze gute hari n'abana baceceka udashobora kumenya ngo yabimenye gutangira kubivumbura ukabihiga ukabibura kubera asanzwe muri karagiteri yiwe akunda guceceka rero nshuti zanjye ni wowe uzi abana muri kumwe kuko niwe wababyaye niwe ubarera
ni wowe uzi uko uwo mwana ameze uko bameze ni wowe ukuzi ni wowe unagomba kumenya igihe ugomba kubabwirira ukuri gusa abakunzi bacu turabasaba mubitubwire utubwire uti ngewe namubwije ukuri ku myaka umva ko agenda kukubwira ngo ku myaka 10 ubwo bivuze ngo uwo mfite ntabwo arayigezaho ariko wowe ushobora kuba bafite banakuze tubwire ngo nge namubwije ukuri kuri iyi myaka byagenze uko hari n'abashobora kutubwira ngo nta n'impamvu yo kubabwiza ukuri ariko ubundi se baramenya biterwa cy'ingenzi nuko bakuze biterwa nawe n'imiterere yawe n'imyumvire yawe ariko kuri nge rwose mba numva kubwiza umwana ukuri ni byiza atabikuye ahandi akoze rero turabashimiye nimwabashije kutwumva kandi mukifuza ko n'abandi baza kutwumva kuko ari ikiganiro cyagutse aho muri Imana ibahezagire ibaho umugisha ntimwibagirwe gukora share like subscribe and comment kugira ngo dukomeze tuganire turebe ngo mbese ibi bintu turimo kuvugaho biri muri sosiyete nyarwanda biri muri sosiyete muri rusange yaba abanyarwanda hari icyo biri kubamarira hari icyo bimara ese koko birakenewe ese byari bikenewe kubera yuko dukeneye ko imitima yahuye n'ibikomere bitandukanye kuva na kera yakira hanyuma na ya mitima itarahura nabyo dukomeze kuyubaka tuyereka imirongo migari n'inzira ikwiriye kugenderamo kugira ngo ubuzima bwacu bubeho twishimye ducelebrating turye show nk'uko RINGA TV show ariko imeze gahunda ni ukurya show rero ikiganiro nakagaruka turabashimiye ku mwanya wanyu muduha ciao ciao bye bye